ahafatiye agatege akajya mu murimo w'Imana yagera mu murimo w'Imana akawukora nkaho utamenya yuko yari yigeze no kugira ikibazo cy'intege nke afite umukozi w'Imana bagendanaga w'inshuti ye magara bitwa Mama Kesine yitaga Mameri mbo hari gihe bajyanaga mu ivugabutumwa pe yararembye cyane cyane nkavuga nkamubwira ati wakwihanganye wenda ukazajyayo undi munsi wenda wabonye imbaraga akambwira ati ntago bishoboka uko yakundaga umurimo w'Imana cyane henshi ahenshi twabaga turi kumwe ariko nabona ukuntu bageze imbere y'iteraniro ry'Imana nabona imbaraga Imana ibambitse nabona ukuntu yari yaraye nabona ukuntu yaje ameze nabona ukuntu Mameri nawe yavugaga ngo nkabona ibintu bibaye nkavuga nkabona ko nyine ari Imana ibiri muri bo nanezerwaga rero yarabizi ko nyine njyewe ntashoboye cyane ibyo kuza imbere ngo mvuge ubutumwa cyangwa ngo ngire ikindi nkora nari mbanje kuvuga ku buzima bwa papa muvuga umwana wiwe kimwe mu bintu iyo nsubije amaso mu buzima bwa papa kinshimisha nuko ni imibereho twari dufite mbere y'iterambere mbere yuko Imana igenda imuha kumigisha igiye itandukanye nk'iyo wenda yamuhaye mu nyuma nta na rimwe nzi mu rugo hatari abantu barenga nk'umunani dufite n'ikintu dupfana hari n'abo twabaga dufite icyo dupfana ariko benshi abaga ari Byiringiro Mapuji Karisa ayigiye na muzungu yabaga hari ari igihe yabaga ari nk'umushuti wa Karisa witwa Mofre nawe ahari abo bose bakarya mu rugo bakarara mu rugo ubwo rero ndaza kubivugaho nakuvuga ngo mama papa twamurwaje last year ubwo uburwayi bwe bwatangiye twari tumurwaje imyaka 15 ariko muri iyo myaka 15 ntabwo mama yigeze amutererana kabisa imyaka 15 twagiye duhuramo n'ibintu byinshi hari aho yarwaye ibisebe neza abaganga bakavuga ati ibintu nibikomeza tuzamuca amaguru ariko nshimye Imana ko papa apfuye yari agifite ingingo ze zose mpamvu mubona buri iriya myenda yambaye ifite ikisobanuye Butera Juste ni mwene Kabera Leonidas na Mutezinka Ephrasi yavutse ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere mwaka wa 1972 yavukiye mu murenge wa Gisozi akarere ka Gasabo kagari ka Musezero umudugudu wa Byimana yavutse ari umwana wa 7 mu bana 9 muri bo hakaba hasigaye abana 4 abandi bitabye Imana nkuko amateka yacu twakomeje kuyababwira ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 7 2000 nibwo yashyingiranywe na Uwimana Atanazi babyarana abana 4 muri bo 2 na bahungu abandi 2 na bakobwa kandi Terajiste yahagaze mu cyuho arera umwana wa mukuru we Nzayisenga Théophile witabye Imana wajije genocide yakorewe abatutsi umwana arakura Byiringiro aramushyingira ubu nawe afite abana 2 b'abahungu barabuzukuru mu by'ukuri babutera Justin ubuzima busanzwe ishingiye ku mateka utera yize amashuri 8 abanza hanyuma abuzwa kwiga cyo kora Imana muha impano yo gucuruza ari none uyu munsi yakoraga amateka ku murimo w'Imana utera Justin yabatirijwe mu itorero ry'abadivantiste umunsi wa 7 hanyuma aza guhindura za muri itorero rya Pentecote ADP arakirwa mu mwaka w'1998 hano ku itorero rya ADP Gasave yakoze umurimo w'Imana muri iryo torero
yaririmbye muri korali inshuti z'umwami Yesu yari miririmba igihe kirekire aza kwimuka agiye gutura Kimisagara akomereza umurimo w'Imana mu itoro rya Kamuhoza bamuha n'ishingano y'ubudiakoni mwaka 2008 bigendanye n'ubukristo bwiza yari afite yaje kubaka ku gisozi he nabasoje urugendo atuye agaruka gukomereza umurimo w'Imana mu itoro rye rya Gasave mu mirimo yakoreye Imana kuri iryo torero twavugamo ko gushyigikira amakorali atandukanye ubudiakoni gushyigikira icyumba cy'amasengesho ibiterane yo ku munsi wa kane n'ahandi hirya no hino mu gihugu mu zindi mpano yari yihariye butera Justin yari inshuti y'abantu bose ariko cyane cyane agakunda abana bato ku rwego yabageragamo ntashake gutandukana nabo yaba abo mu muryango we ndetse n'abandi muri rusange yarazi kubaririmbira akabigisha udukino dutandukanye kandi ukabona aribwo umunezero we wuzuye yakundaga abakozi b'Imana kandi akabubaha cyane agakunda gusenga akabishishikariza n'abandi yizeraga imbaraga z'amasengesho ko zibasha gukora mu gihe icyo ari cyo cyose wabugezemo yasengeye muri groupe z'amasengesho zitandukanye ariko cyane cyane ku yizwi yitwa Ishyirama Gateke ibintu bya butera byose Justin yabagari sharp abikora mu buryo bwihuse yari umuhanzi uzi guhanga indirimbo z'Imana abo twataramanye nimugoroba n'ubushize mwarabyumvise yakundaga rero kuririmba no gususurutsa abo bari kumwe kandi mwabyumvise nimugoroba ntabwo iyo mpana ariye ayikomora ku muryango aho yabagari ntabwo harungu ryabahabaga wasangaga akora uko ashoboye washimishaho bari kumwe kabone nubwo wabo babaye yashaka guko agufasha ngusoke uwo mubabaro yakundaga umurimo cyane dore ko yatangiye gukora ashaka imbereho akiri muto ubwo yinjiraga mu bucuruzi agisoza amashuri abanza ntiyigeze yagaragaraho n'ubunebwe ku murimo n'ubu asoje urugendo agihagurukira umuryango kandi yahoraga yifuza ko abantu bose bamenya gukora bagashaka imbereho nk'uko bamwe yagiye abigisha gukora bihangira imirimo yo kubabeshaho hari ubutumwa bwa mama Nelson ufasha we yavuze ati papa w'abana banjye ndagukunda ntuzamva ku mutima nzakumbura uko wampamagaraga ngo my wife nzakumbura icyubahiro wampaga no kuntetesha gusa nzaharanira kuzakubona mu gitondo cy'umuzuko ruhukira mu mahoro abana bati papa mwiza gitego mu babyeyi batugaragarije urukundo rwari rukwiye wadutoje gukunda Imana n'abantu udutoza gukunda umurimo habayeho igihe tukubwira ko tugukunda n'ubugiye tutabyifuza habayeho ugiye tutabyifuza ariko kuko tuzi ko Imana yakoreye ikuruhuye tugize tuti ruhukira mu mahoro kandi tuzakurikiza inama nziza bakora gutugiye abuzukuru be ati papa mukuru kukubura biduteye intimba kuko waduteteshaga iyo twakugeraga iruhande ntitwifuzaga gutandukana nawe ugiye tugukeneye Imana ikwakire mu bayo tuzagukumbura harabishywa be bati muyomba twakundaga cyane watubereye inshuti tugutetaho turanezerwa tubabajwe no kukubura kuko tuzagukumbura ngo duteteshe igendera heza wateguriwe na Rurema ubutumwa bw'abavandimwe muvandimwe twareranywe tugasangira ubuzima bubi n'ubwiza batubereye umuvandimwe mwiza hari byinshi twakwigiyeho tuzakomeza guha agaciro kandi twizera ko bizatugeza kuri byinshi mu byo twafatanyijemo nta kibi twibuka uruhukire mu mahoro tuzakubona ku muzuko wabera babyarabe bati tuvuke isi ko wadukundaga cyane bikanyura imitima yacu
udusigiye icyuho irungu kuko ntituzabona udususurutsa nkawe igendere imana wakoreye iguhe iruhuko ridashira ruhukira mu mahoro y'iteka urakoze arakoze kuduha igisebe kiranuka mwabantu mwe ariko mama ntago ibyo yabyitagaho ayenge yakoreshaga intoki ze najya kwirukanka ngiye kuzana ganga asanga yabisoje no papa rero ajya kuremba muri uriya mwaka ko nibwo noneho ubwo yarembye cyane ko n'undi nyine yari asanzwe arwaye ariko abigendana no papa rero ajya kuremba muri uriya mwaka ko nibwo noneho ubwo yarembye cyane ko n'undi nyine yari asanzwe arwaye ariko abigendana hari ibintu abantu bagiye bavuga bari gushimira umubyeyi mama ariko ntago babivuze neza nk'uko njye nabishakaga ubwo rero ndaza kubivugaho nakuvuga ngo mama papa twamurwaje last year ubwo uburwayi bwe bwatangiye twari tumurwaje imyaka 15 ariko muri iyo myaka 15 ntago mama yigeze amutererana kabisa imyaka 15 twagiye duhuramo n'ibintu byinshi hari aho yarwaye ibisebe neza abaganga bakavuga ati ibintu nibikomeza tuzamuca amaguru ariko nshimye imana ko papa we yari agifite ingingo ze zose agiye arwara ibyo bisebe gatangira ari nk'akantu kari aga scratch iyo scratch ikaza gukura ku buryo iva nk'aha ngaha ikagera aha ngaha neza ubona umubiri w'imbere gutya ako muri ibyo byose mama yaramurwaje igisebe kiranuka mwabantu mwe ariko mama ntago ibyo yabyitagaho ayenge yakoreshaga intoki ze najya kwirukanka ngiye kuzana ganga asanga yabisoje no papa rero ajya kuremba muri uriya mwaka ko nibwo noneho ubwo yarembye cyane ko n'undi nyine yari asanzwe arwaye ariko abigendana muri uriya mwaka mama yamurwaje nyiri mu ishuri niga yatangiye kugaragara ngeze 5M ugasanga ntabwo ndi kuhaba nyine nk'uko nakahabaye kuko urumva umwanya mwinshi nanjye nabaga ndokipe ndi ku mashuri ariko ikintu cyanangaje mwabantu mwe umuryango w'iwacu buriya bashatse neza ni uko abantu nyine mureke mbibibwire njye w'umwana ibaze nanjye ibintu mbona umuryango w'iwacu bashatse neza urana papa giri muri umuntu wa papa nawe afite umugore mwiza cyane ntago nta na rimwe twagiye kwa muganga mama giri ngo nze nahamusanga niyo yabaga arwaye nawe bimeze bite narahamusangaga tukahararana tukahirirwana iwanyu ku buryo kwa muganga hari harabaye mu rugo n'abaganga bari bamuzi abasekirite yewe igihe twajyaga gutaha nk'umusekirite akarunguruka ati se muze mumusize kibaza umusekirite kweri yagiye kutumenya gute no rero mama muri uko kurwara navaga ku ishuri urumva iyo uvuye ku ishuri uba ufite stress n'iki akambwira ati wowe itakubana mu bashaka akantu ko kurya bafata akantu ko kurya ngendaje mu kanya turabiganiraho maze se papa ameze ati tewana papa nyine ni kwa kundi atariko humura araza kumera neza njyewe imbaraga nagize zo gukomeza kwiga ku buryo n'abavandimwe banjye babonaga nta kibazo ni kubera mama iyo mama wanjye aza kuba ari umuntu utagira intege nanjye ntabwo nari kubishobora urumva kuva ku ishuri ugasanga mama wawe ari aho ngaho ibintu byose ni sawa iwanyu nshima imana rero ngaruke kuri papa noneho nawe mu kurwara kwe ntabwo ari wa mubyeyi wadustresaga ntabwo yigeze atubaza ibintu byinshi uzi ko papa washoboraga kwirirwana nawe akaryama akaza kuguhamagara agiye nko kukwaka furuwi nako kunywa agahita avuga ati oke noneho subirayo uryame niba ukenera ndongera ngo uhamagare akambwira ati nabitotsi mfite toya genda uryame nta kibazo akagenda ukaryama
ariko ngafunguri icyumba ku buryo namamagara ndi bubyumve no agenda yabyuka koko akamamagara ati ngwino ncanira gateleviziyo ncana gateleviziyo akaba yirebera no najya ngo kugenda akambwira ati uba wicaye aha ngaha tube twiganirira amuganiriza nk'amagambo nkangahe akaba arasinziriye ako nyine nkaguma aho ngaho just in case yabyuka ati ese wari ukiranganiye narinda nkukiriramo agakamace nirebere kamushyiramo agapira yakundaga televiziyo narije niga troisieme nagiye ku ishuri bwanjye yasetsaga cyane ahamagara prefe mvuga ati ndashaka nikeze byihutirwa prefe araza aravuga ati papa warakwica yarakaye sinzi ikintu wakoze baza kunsora mu ishuri n'urumva nk'umunyeshuri utitakeze sinuno nakoze ikimana yanjye ndaza ndamwitaba ni hello rangije niko telecommande yanjye mwayishyize asoni ndiyazase unsohoye ugiye kumbaza telecommande none se telecommande yanjye uko nababwiye ngo mujye mwishyira hariya ni nukuri ko imana ntago mbizanye ana telecommande yawe telecommande nako papa mwari gupfa ibintu birenze kukubona wambaye ibirenge mu nzu yagari intambara ya dani wa mwana wambaye ibirenge wabuze inkweto uyu nguyu apfuye yaramuguriye kamambiri kubera ukuntu yahoraga amubonana n'ibirenge mu nzu atekuma mwambaye ibirenge mwabuze inkweto ugasanga nyine utuntu nk'utwo ngutwo tworoshye nitwo mugenda mupfa ntago papa nta kindi kintu numva twapfuye kikomeye ikindi kintu mwari gupfa rero ha kwanga kujya gusenga aho kucyumwera akagufata ngo uryame uryamye nkande yarakubyutsaga akavuga ati genda nushaka usinzirire yari kugereyo abantu kagenda nyine ukamwumvira ukajyayo ibintu bijyanye no gusenga yarabyumvaga cyane uburyo natwe nyine byadukuriyemo nanjye kubona inshuti yanjye kumva ngo ndi kuvugana n'umuntu nko ku cyumweru ngo inshuti yanjye irambwiye ngo ntiyagiye gusenga ndani yose se kuki utagiye gusenga wabujijwe n'iki rero no mu kurwara kwe ejo bundi ajya gutaha twari turi kwa muganga mbere yaho yari yabanje kudusezerana nabwo Kalisa yarayabivuzeho aratubwira ati ariko nyamara uyu munsi ngewe ndi butahe fata icyo kintu wicaranye n'umubyeyi akakubwira ati uyu munsi ndi butahe kandi ubwo ngo mu rugo sinzi ikintu papa yambonagamo ariko iteka ibintu nk'ibyo ngewe ntiyatinyaga kubimbwira twajyaga tunabiganiraho ibintu by'urupfu nk'ari ibintu bisanzwe akambwira ati ikeze rero ngewe nimfa nta muntu ushaka kuzabona yambaye umukara muzashaka irindi bara mwambara mwakwambara umwe mwasha ariko ngewe ntabwo ndi umuntu mubi ku buryo mwambara imikara imikara ubundi ngewe numva ntayizi tukabiseka tukabivuga noneho mama wanjye rero nawe yashakanye na papa ari imfubyi akambwira ati mwana wanjye ngewe nyemara gupfusha ababyeyi urumva bapfuye ndi muto yari afite imyaka nka cumi n'ingahe cumi n'itanu gutyo byarangoye ariko twabiciyemo ikintu nshaka ngo ushakaho uzaba umuntu w'umugabo uzakomere kandi koko imana yacumuje urumva papa yapfuye mureba turi kumwe musaza wanjye ntiyari ahari yari yagiye Dubai papa apfa nari nicaye imbere y'uburiri bwe gutya turi kurebana mu maso gutya ahumeka gatatu umwuka we wa gatatu aba ari we wa nyuma ubwo mu gihe umwuka we wa nyuma uhumetse mama yige yari arimo asenga arimo amuririmbira amubwira ati butera nshuti y'imana muvandimwe humura yesu muri kumwe ati komera papa akikiriza ngo ariko atari we agifata rero umwuka we wa gatatu wa nyuma wazanye n'urufuzi abaganga bahita binjira birukanka baza umupampu umwuka bamaze minota makumyabiri n'itanu bari kumukubita ngo barebe ko bashitura umutima nyuma y'iminota makumyabiri n'itanu bahita barebana urumva ibyo bintu kubicamo ndakubwiza ukuri muntu uri hano nimba nawe ubizi ari danje ariko imana yonyine imana dukomera muri ibi bintu byose kuberayo rero musaza wanjye uyu mwanya nawumuharira ko bafite ibintu byinshi byo kuvuga ariko ikintu ushaka kubabwira mukomere natwe turakomeye
Hari abantu benshi ndahamya ko abantu benshi barimo hano abenshi ni impfubyi kandi mwabayeho. Rero natwe tuzabaho nimugira ikibazo. Imana ibahe umugisha. Arakoze umukobwa we mukuru umukurikira ejo bundi kukirera tubwiye yabwiye mama ati humura nzakubera umutware nkubera umwana nkubera umuvandimwe. Aya magambo ni meza arema umuryango. Reka twakire imfura ye Nelson ni nawe nkuko twabivuganye karibu. Shimwe Nerso ntsenyeka ko amazina nitwa Bayo Gift Nerso nyeka ndetse mwe ndetse munanzi nyiri umwana muto kuko niho twahoze dutuye niho navukiye niho twahoze dusengera uyu wari umwaka wa 2023 njye na papa tuziranye kuko twamenyanye muri 2021 ndetse ngira umugisha nibyaba kumenyana gusa ahubwo umubano wacu waje kuvamo umubano munini cyane nkeka ko ari nje muntu yabanje gukunda kurusha abandi kuko urukundo umuntu akunda umwana yabyaye nta wundi muntu ku isi arukunda mu nyuma yaje guhirwa agira abandi akunda nkanje ariko ni njye yakunze bwa mbere. Impamvu mvuze ngo twamenyanye 2021 hari abantu babyara abana bakabata cyangwa se ubuzima ntibubakundire ugasanga umuntu abyaye umwana ariko nawe nta namubonye ahise yitaba Imana. Niyo mpamvu rero mvuga ko twamenyanye 2021 ngira n'umugisha nitwamenyana gusa yamaye urukundo rubaho rushoboka umubyeyi ashobora guhereza umwana kuko nyiri uruhinja indirimbo zose bavuga yahimbiye abuzukuru yahimbiye bande ni njye muntu wa mbere wahimbiwe indirimbo nyinshi ntaranavuka ndetse yajyaga zicuranga yahoraga bimbwira ko yahoraga zicuranga nkiri mu nda ya mama. Umwana bwanje anjyanye ahantu hose heza hashoboka gusa mu bimwe mu bintu bya mbere byajyaga binshimisha ni igihe yajyaga majije kugira nk'imyaka 5 yajyaga anjyana ku kibuga twenyine turi babiri ari nijoro tukajya kwikinira agapira tugakina agapira kanyigisha gukina ko hejuru gushorera baro ariko nawe ntago yari afite impano nyine ariko yarandushaga icyo gihe. Nari mbanje kuvuga ku buzima bwa papa muvuga umwana wiwe kimwe mu bintu iyo nsubije amaso mu buzima bwa papa kinshimisha nuko ni imibereho twari dufite mbere y'iterambere mbere yuko Imana igenda imuha kumigisha igiye itandukanye nk'iyo wenda yamuhaye mu nyuma nta na rimwe nzi mu rugo hatari abantu barenga nk'umunani dufite n'ikintu dupfana hari n'abo twabaga dufite icyo dupfana ariko benshi abaga ari Byiringiro Mapuji Karisa ayigiye na muzungu yabaga hari ari njye yabaga hari nk'umushuti wa Karisa witwa Mofre nawe hari abo bose bakarya mu rugo bakarara mu rugo rimwe na rimwe njye nkarara kwa kaka muramuzi kandi icyo gihe ubu nibwo njya mbisubiza maso inyuma
Areho umugabo wagaburiraga abo bantu kandi abagaburira neza twese tugahaga twese tukanezerwa na ninjoro baryaga bagira gutya nabanza yisenga bagahimba karirimbo ari niyo bitaga inzara ubwo babaga bahaza bagashyira bakaririmbo bavuga ngo inzara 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 abantu bose babyuka bajya gushaka imibereho ariko urumva ibyo byose ni umugabo utarufite ku butunzi buhambaye wabashaga gutanga umunezero ku bantu bamwe muri bo batari abana be abandi babana be abandi none wari nabitwaga ba Clementina babaga barahuriye nko mu nsengero bamwe ari nababaga ari imfubye yabavanya hano ariko twese tugatarama mu rugo tukarya neza kandi nta n'ubutunzi afite ariko urumva ko yari umukozi yarafite umutima kimwe mu bintu bitajya bihangayikisha abana nuko papa wawe yaba afite ngo yaba adafite ibya mirenge ntabwo uzabona umwana w'imyaka 5 ngo akugayira yuko utari rubangura reka reka abana ikintu cya mbere gishimisha ni ukubona papa wakunzwe akabona papa we yubashwe akabona papa we ari umuntu nyine w'umugabo nawe arebereraho ibyo bindi ni ibintu biza nk'inyongera y'Imana yabyemeye nabatindiye nagira ngo abantu bagiye bavuga ku bintu byinshi ngo uburwayi bwe cyane ariko ntago yabayeho ubuzima ari umurwayi ntago yabayeho ubuzima yabayeho n'umukini ari agakipe yakinagamo na papa Giri ariko icyo gihe bari kugenda bagera mu migisha bari abaterankunga b'iyo kipe aribo bagura amasho zibre aribo bagura amajezi baro bakina byose urumva ahanini bo bakinaga kubera ikimenyane kubera ko aribo ba bosi umuntu wese wafataga baro yabaga ategetswe gupasa papa kugira ngo arebe ko yabona igitego ariko byarangaga penalty yaboneka bakavuga uti muhereze Semba turebe ko wenda twaza kwiyakira nimugoroba akenewe ka recuperation no kuvuga ngo icyo nari nshatse kuvuga papa yabayeho ubuzima bwuzuye ntago yabayeho ubuzima nk'umukiranutsi gusa cyangwa nk'umubyeyi gusa cyangwa nk'umurwayi cyangwa nk'umukinnyi cyangwa nk'umureyo sport cyangwa nk'umuririmbyi yabayeho ubuzima bwuzuye bwuzuye kuko nimba munabibona umuntu wese hano ujya kuvuga aba yumva ari inshuti magara ya papa bisobanuye ko yari inshuti magara y'abantu benshi kubera ko yari umuntu w'umugabo wuzuye abandi bantu benshi usanga afite inshuti imwe pe akagira inshuti imwe ariko ikaba ariyo inshuti magara yizwe ariko papa ushobora kujya ikibungo ugasanga hari umugabo umufata nk'inshuti ye magara mu buzima bwe wajya niba utari ugasanga undi nk'ubu butari hari umwafande witwa Ndayambaje yatahiye ubukwe igihe yari arwaye yemera gusiba dialyse ajya Butare kugira ngo atahe ubukwe bw'umushuti we mwebwe mutanazi kugira ngo ubyumve urumva rero yabagaho ubuzima bwuzuye pe nagira ngo mbagereze andi hantu itariki 12 z'ukwezi kwa mbere 2023 papa yari afite itike iri bumuzane Dubai ubundi ntago abantu babizi uwo munsi niwo yari bupfe ngiye nanjije gukora devoir kubera ko icyo gihe yaje Dubai mwumva ukuntu igeno ry'umuntu riba ari ikintu gitangaje yaje Dubai aje kunsura pe yarankumbuye kandi nabwo yararwaye ariko nibyo nababwiye urukundo papa yankundaga rwatumaga ashobora no gufata risque hejuru yuko nkumbuye akaza kundeba ndi Dubai kandi yari kunsaba njyewe nk'iyizira ubwanjye ahageze nagiye kumufata ku kibuga ndabyibuka hari ibintu bibiri byamushimishije
kimwe yasanze nsigaye mfite imodoka Dubai nanatwarira Dubai. Ariko ikintu cyamushimishije cyambere nuko ari abantu yahuye nabo ku kibuga baramubwira uti uyu nguyu tujya dusengana. Ibyo byo byaramushimishije cyane kuba mbona umwanya wo gusenga kandi ndi Dubai. Icyo gihe yaraje ahita aremba ku itariki 16 nk'izo yapfuye muri uno mwaka. Icyo gihe yararembye ajya mu bitaro neza ngira ngo birarangiye ndamurwaza bigeraho ajya muri ICU. ICU ngira ngo benshi murahazi niho bajya bavuga umwana arira nyine nyina niyumve. Icyo gihe yagiye araramo ndara hanze umutima utari hamwe ariko nsenga Imana ndayisaba ndayibwira uti Imana numuma umwaka umwe gusa umwe uzabuhagije nzanyurwa. Umva ukuntu ije nari ikintu kiba gitangaje. Mu gitondo narabyutse nsanga koko yongeye aba muzima kandi namusize ari muri koma. Ubwo byari ku itariki 14. Muri kunyumva. Turarwara na Dubai tugirana ibihe byo kuganira ari nabwo yajyaga ambwira ngo umunsi nzaba ari we wivuga. Ambwira uti umunsi uzambura ndabizi neza ko uzaba umugabo. Nabanse kubera iki ubundi ubona nari umugabo. Ambwira uti uri umugabo ariko ahantu bitandukaniye icyo gihe ni uko uzaba utagifite umuntu ukureberera. Icyo gihe ni wowe uzaba wireberera ndetse nanjye ubwanjye ukandeberera. Ubwo mu buryo bwo kumureberera ni ukureba abantu be nk'uko nawe yabarebaga. Ambwira ko ibyo bintu rwose nta duta bifiteho. Nanjye ariko kuko nayo nasabye Imana umwaka noneho yorohewe umva navuga uti Imana basi igira 10 kuko mu mwaka umwe nta n'ikintu kizaba gihindutse. Ariko ikintu cy'imana Imana muri uwo mwaka nari nacyo ngira ngo nsorezeho uwo ni uwo mwaka iyo yitahira icyo gihe umwe mu mugisha papa yagize nk'umukiranutsi. Murabona abantu barahanga ukuntu ari benshi. Ikintu gishimishije ni uko papa mwamweretse urukundo akiriho. Kandi urwo rukundo yarubonye muri uwo mwaka wa nyuma. Umwaka yarwaye agakiranuka n'abantu bose ariko akagaragarizwa urukundo atigeze yexpectinga ko yabona mu bantu. Nsoza rero navuga ko papa yabayeho ari umuntu ugerageza kwita ku bintu byose nk'umugabo ndetse iyo nsubije amaso inyuma mu buzima bwe bwose mbona bwuzuye ishema. Bitari igihe yari ari mu migisha cyangwa igihe yari akomeye cyangwa igihe yari aguwe neza ahubwo n'igihe yari arwaye aribwa bikomeye cyane yababaye igipfura kabisa ku buryo umuntu wabaga murwaje yashoboraga kugira ngo nta nubwo ari kubabara kandi ari kubabara. Hari igihe nari murwaje ntangazwa no kubona nasinziriye ko kuko nari naniwe turi Dubai abyutse aribwo yari yarembye araza areguka gatoya atabasha no kwiguka aranyorosa ndabyumva ndyamye numva amarira yuzuye mu maso. Ni ukuvuga ngo yari umuntu w'umugabo. Rero yansaba Imana kuzarama ariko ndamutse ndamye nzabaho igihe kinini mukumbuye kurusha n'igihe nabayeho tuziranye. Ariko igihe cyose nzabaho nzaba mukunda nzaba mfite ishema ryo kuba ndi umwana we no kuba yari papa wanjye namwigiyeho byinshi ni imfura mu bagabo kabisa. Ndetse Byiringiro yavuze ku kintu cyo gukunda inshuti zacu. Hari umwana w'inshuti yanjye
anyohereje message none noya cyane arambwira uti yagiye Canada benshi baramuzi twerve nawe yari nk'umuhungu we dore yaramwa yanditse message aravuga ngo nakumenye uri papa w'inshuti yanjye magaraneri biza kurangira nanjye ubaye papa wanjye warakoze kumbera umubyeyi mwiza no kunkunda nk'umwana wawe nakwigiye ibintu byinshi nagufataga nk'icyitegererezo urugo rwawe n'umuryango wawe nabigiriyemo imigisha myinshi wari isoko y'ibintu byinshi kuri njye nakwigiye wo kugira ibyiringiro n'icyizere no kutiganyira wanyigishije inzira yonyine yangeza aho nifuza ituruka mu gusenga kwihangana no gukora cyane nakwigiyeho ibintu byinshi kandi nzabizirikana nzakomeza nkundane nanafatanye n'abavandimwe nsigiye muri byose icyo nzaba nshoboye cyose nzakibakorera kandi tuzafatanya urumuri rwawe mama Neri tuzamugukundira kuko wamukundaga cyane tumutuze mu ijuru rito ryo ku isi nk'iryo yagutuzagamo nawe ukamutuza mukiriho ntazagira irungu duhari kandi tuzakomeza tuba abagabo nk'uko wabidutoje nzi ko uri kumwe n'Uwiteka ubu ngubu uri kumwe n'inshuti yawe magara Yesu kandi twizeye ko wanamaze gufata inshingano zari zigutegereje mu ijuru uzakomeze utureberere nawe iruhuko ridashira imva yawe izabema amahoro n'urumuri rutazima nta kindi navuga naba ngiye kuvuga n'ubundi twa marani igihe ariko papa nzahora mukunda nzahora ndi imfura ye bitari ukuba uwa mbere gusa nzahora ndi imfura ye n'ubundi mu mfura nzahora ndi imfura mwe muhagazeho reka ariko ndavugaho bike bishoboka jyewe ndo umwana wa hano kugasave niho navukiye mu butumwa bwiza niho nabyarijwe agakiza ndahabatirizwa ndi umukobwa muto amaze kubatizwa niho Imana yampereye umugabo niho nashingiriwe niho nabyariye abana bano babiri bakuru mbese hano navuga ngo ni kwivuko abenshi baranzi cyane kuva mu buto bwanjye twabanye igihe kinini ariko ndashima Imana kuri uyu munsi kuko ariko yari yarawugennye ariko yari yarawuteguye nabanye n'umutware wanjye mu mwaka w'ibihumbi bibiri nibwo twabanye nkuko mwabyumvise twabanye ari umusore nanjye ndi inkumi ntoya nawe ari umusore muto sanga afite umwana Byiringiro yigire hino gusa nabasanze mu muryango mugari harimo abavandimwe harimo na kaka wacu mukecuru ariko nyine sanga afite umwana ariwe uyu nguyu Byiringiro niwe mfura mu rugo rwacu niwe wabaye imfura ya mbere mu rugo rwacu twarabanye mukunda cyane nasanze nyine bari kumwe kwa kundi muba muri buki niko navuga mukira abageni babanaga mu cyumba kimwe bararana mu cyumba kimwe ariko basa nk'ababaye bamwimuye ajya kubaho papagiri yabaga hirya akaba ariho ajya kurara ariko nyine n'abavandimwe babaga baraho hafi ba masenge na mukecuru nyogokuru wiwe ariko haciyeho iminsi nyine mbwira umutware ndamubwira ati
umwana tugomba kumugarura nyine mu rugo akaza hafi akaba tukaba mu nzu imwe akaba mu cyumba nkuko nubundi nasanze mu bana ibyiringira aragaruka turabana ndamukunda cyane naramukundaga abantu bakaza bashyitsi bakambaza se uyu ni musaza wawe kuko nanjye nari nkiri umwana muto nari umukobwa muto ntago bari kumbaza niba ari umwana nabyaye gusa barambazaga ngo ni musaza wanjye nkababwira ngo ni musaza wanjye twagendana mu nzira umbaza ngo ni musaza nkamubwira ati ni musaza wanjye byiringiro aba bana bose nabyaye mbyaye imfura noneho yo mu nda yanjye n'umutware wanjye Erison na aba bana bose nababyaye turi kumwe na Byiringiro umwana tukajya tumubaza ati se turamwita nde abana benshi niwe wabigiye abita amazina akatubwira ati mumwite gutya turi kumwe twarabanye igihe kinini arabarera mbese nabo ngo twararushinganye niwe twabanye mu rugo bwa mbere tubyara abana turi kumwe atureba barakura nabo bakura nyine babona mukuru wabo bishimye kandi baramukunda cyane ndashimira Imana rero ntagiye kure cyane mutware wanjye wenda muvuzeho gato mu mibanire yanjye nawe sinzi ntago nabona nyine ko mbivuga ako ndamushimira cyane ndamukunda yambaniye neza abantu benshi ntago bari bazi amazina yanjye kubera ukuntu yahoraga mbyinirira nyita amazina agiye atandukanye ariko abenshi bari banzi ku izina rya my wife hari n'abenshi ntago wababaza izina ryanjye ntago barizi mu baturanyi ku rusengero bari bazi ko izina ryanjye ni wife my wife ndamukunda ntago nabona byinshi namuvugaho twabanye andusha imyaka icumi nari mfite nka cumi n'icyenda wafite nka makumyabiri n'icyenda cyangwa mirongo itatu wenda ariko twabanye mu mibanire yacu iteka ryose yahoraga yumva ko mbese ibintu nshoboye ari bike akumva ntavunika akumva sinzi ukuntu nabivuga mbese kugeza n'iyi saha no mu kugenda kwiwe no mu kuremba kwe hari igihe nakoraga nk'ikintu nanze kuvuga ngo ntamutera siterese ntatuma mbese atekereza ibintu bya kure ngakora nk'ikintu nyine namwihoreye wenda ngiye nko kukimubwira ngasanga ari mu ntege nke wenda arasinziriye kubw'intege nke cyangwa se nkabona mbese afite intege nke ngahita nkora nk'ikintu niba ari nk'ikintu wenda natumiza nko mu Bushinwa ngahita ngikora ariko yaza kugaruka cyangwa ari nk'ikindi nyine nakoze yaza kugaruka abafashe imbaraga akambwira ati none se kuki utabanje ngo umbaze ndahari humura ndacyahari jyubanze umbaze numve uko ibintu bimeze ndamushimira cyane nimera gusa ibyo navuga ni byinshi cyane ngeze mu kurwara kwiweho ntago nabona ko mbivuga mbere ngarutse gato mbere y'uko arwaraho gato umwana yababwiye ngo yari amaze imyaka cumi n'itanu arwaye nibyo koko arwaye igihe kinini gusa nyine mu myaka cumi n'itanu asa nk'uyimaze afashwe aribwo afashwe na diyabete
ariko yarafashwe na diabete arayigendana ayikorana umurimo w'Imana igihe kinini nyine hagenda haziramo ibindi hazamo hypertension hazamo ibisebe hazamo ibiki ariko mu kutangira kuremba cyane wenda cyangwa agira intege nke twavuga ko wenda amaze nko kuva wenda nka mbere ya corona nibwo yatangiye kujya agira ibibazo ubona bikomeye kenshi akabayibereye mu rugo ntari mu kazi ariko ahafatiye agatege akajya mu murimo w'Imana yagera mu murimo w'Imana akawukora nkaho utamenya yuko yari yigeze no kugira ikibazo cy'intege nke afite umukozi w'Imana bagendanaga w'inshuti ye magara bitwa Mama Kesine yitaga Mameri mbo hari giye bajyanaga mu ivugabutumwa pe yararembye cyane cyane nkavuga nkamubwira ati wakwihanganye wenda ukazajya yundi munsi wenda wabonye imbaraga akambwira ati ntago bishoboka uko yakundaga umurimo w'Imana cyane bakagenda mu ivugabutumwa icyo gihe Mameri nawe yari yararwaye umutwe nawe akagenda barwaye cyane kubera ko ahantu hose yajyaga ahenshi twabaga turi kumwe ariko nabona ukuntu bageze imbere yiteraniro ry'Imana nabona imbaraga Imana ibambitse nabona ukuntu yari yaraye nabona ukuntu yaje ameze nabona ukuntu Mameri nawe yavugaga ngo nkabona ibintu bibaye nkavuga nkabona ko nyine ari Imana ibiri muri bo nanezerwaga rero yarabizi ko nyine ngiyewe ntashoboye cyane ibyo kuza imbere ngo mvuge ubutumwa cyangwa ngo ngire ikindi nkora ariko yanezerwaga cyane nuko yagiye mu murimo w'Imana tukajyana nkaba nicaye hariya yabaga bizi ko ndimo musengera kugira ngo umurimo w'Imana ugende neza ndamushimira cyane rero Imana imuhira uko ridashira kandi nizeye neza ntashidikanya yuko nzamusanga mu ijuru ikindi nshimira Imana nsubiyeho inyuma gatoya ndashimira umuryango wanjye nashatsemo ndabashimira cyane kuko bambereye abavandimwe bambera ababyeyi bambera imfura bambera byose sinzi ukuntu nabivuga kuko kugira ngo tunashakane n'umutware wanjye njyewe umuntu wabanje kunkunda mu muryango ni mama fisi madamu wa pasteur Jacques niwe wabanje kunkunda na pasteur barankunda nibo bampuje na papa Neri ibaze mama fisi mushiki we niwe wampuje na papa Neri urumva niwe wabanje kunkunda ni inshuti yanjye ndamukunda kandi maze kugera no mu muryango narishimye naguwe neza banyakire neza ndibuka igihe kimwe turaba sheri turaba shuti yajyaga zawe na papa Giri bakaza kunsura mu rugo aho twabagaho nabaga hariya ku Gisozi kwa mukuru wanjye bakaza bari kumwe hari giye bazaga bambaye nk'imyenda isa bose bakambwira nange niyeranje nshaka imyenda isa ngo twambare ibisa tugiye nk'ahantu n'abantu ba hano ku rusengero hari umuntu umwe wambwiye arambwira ati ushatse mu muryango mwiza ushatse mu muryango ukundana ati Imana ikugiriye neza ndabashimira ko kuva nabamenya na kibi na kimwe nibuka ndashimira baramukazi banje ndashimira kaka nawe nubwo yagiye nyine sinzi ikintu Imana yankoreye umunsi ubundi ntago njya mbasha kuvuga imbere y'abantu ko nawe nubwo yagiye ndamushimiye ndashimira papa Giri ndashimira mama Giri nawe twamenyanye
akiri umukobwa papa agira ataramuzana ariko ari umusheri we ariko ibintu yankoreye ntago nabivuga ngo mbirondore nabyaye Nelson mama giri akiri umukobwa yari afite akazi sehashika hari hafi aho ngaho ariko mama giri ndamushimira cyane imyaka yose twamaranye ndamushimira yambereye umuvandimwe mwiza yambereye imfura ndabyibuka ukuntu nzaraneri mu gitondo kare twajyaga kubyuka mama giri yatugejeje amazi ashyushye yo koga sinzi buryo kiyabaga yaje yatwaye kuva ku gisozi kugera sehashika ariko ndamushimira cyane hamwe n'ibindi byinshi nibuka ntarondogoye Imana bampera umugisha umuryango wose mugari ndawushimira ashimira muzehe papa wacu sogokuru w'abana ndashimira papa Sunzu na Murenzi ndabashimira mwese kandi ndashima Imana ko umutware wanjye yagiye yari yaramusuye muzehe nibwo yambazaga ati narwara mujye muhita mumbwira ati umwana wanjye atazagira ikibazo agapfa ati bazapfuye ntamenye ko yanarwaye ndashimira Imana ko icyo gihe yamusuye nubwo yari afite imbaraga nke bakaganira nabyo ndabishimiye ndashimira itorero ndashimira amagrupe yose yagiye aza gusura papa Neri mu burwayi akamuhumuriza bakamutera imbaraga zo gusenga kuko yakundaga no gusenga ndashimira groupe famille ndashimira groupe par seconde ndabashimira cyane kuntu bagiraga gutya bakaza kumureba hari bagasengera hari kugira ngo bamufashe mu rugendo ndabashimira cyane mwese imana bampera umugisha itibagirwa imirimo izabampembere murakoze nango nabisoza byose ariko murakoze no kukadepriya uhamya buriho imana ibaho umugisha nimugende muruhuke no ukurikira n'uyu agabucura kaba Elliot uyu akaba yari umukazana we rero impamvu mbwiye mama Nere ngo nabe yicariye ndaza kumuvugaho ariko reka nubundi mpere kuri byiringiro agira icyo avuga nkuko twagiye tubivugana aba nabuzukuru rero be aba nibo bararaga bakora mu bwanwa batusogokuru sinatwe tusogokuru wawe uyu niwe bucura bwe reka twakire byiringiro muri make nkuko twagiye tuvugana karibu Yesu ashimwe murakoze ngira ngo ibyinshi babivuze ku mubyeyi wacu ye ndavuga mu magambo y'impine kuko ubuhamya bwa papa ni burebure nkuko benshi bagiye banabigarukaho no mu bitaramo byose byahise byo kumuherekeza nkuko babivuze papa wanjye yari mukuru wa papa Neri ko namwita yitabye Imana muri genocide nyuma ya genocide bwari ubuzima bugoye twari imfubyi turi benshi twadusigaranye n'abandi bavandimwe harimo Fifi harimo Fiete harimo Fie twese twari abana babakuru be papa Neri rero yaratureze atubera umubyeyi ndetse ikirenzeho atubera abavandimwe kuko nabo bari bakenewe nyuma ya genocide nkuko nabivuze twabaye mu buzima bw'ubupfubyi ambera umubyeyi ari umusore mu gihe nawe yagize kuba yagira bakuru be bamuba hafi yese afata inshingano ahubwo zo kuba umubyeyi kandi nanone afata inshingano zo kutubera n'abavandimwe mu busore bwe yaharaniye iterambere nkuko benshi babugarutseho ashaka ko tuva mu buzima bushaririye umuryango wacu wari urimo ndetse agashaka ko mbigiramo uruhare angaha navuga nk'ubucuruzi buciriritse yagiye antoza ariko nawe akabukoraho ariko akavuga ko
ari uburyo bwo gushaka ubuzima ariko icya mbere ari ukwiga icyo kintu rero cyandemyemo ikintu kinini kandi nkiri umwana numva nanjye ndi responsable kandi nkiri mutoya ntabwo yashakaga ko njya mu bintu byo gushaka amafaranga cyane nuko bwa ubuzima yashakaga ko niga ndetse anshyiraho umuhate nabifashwamo na masenge mama yige ndiga kandi ndashima Imana ko ntigize mukozi soni ndumva umwanya nabaye wakure ndi nko muri primaire nuwa ni nk'umwanya wa kane murumva ko namwesheje ishema yaba ari ku rwego rw'ikigo nigagaho ndetse no ku rwego rw'igihugu ubuzima bwa nyuma y'ishuri ndetse no mu buzima busanzwe narize ndangiza secondaire mfite amanota meza abana twiganye barabizi inshuti zanjye ndetse inshuti zanjye ni inshuti za papa Neri ahubwo cyane cyane kuko niyo ntari kumwe nabo yarabahamagaraga narize ndarangiza njya kwiga Butare muri icyo gihe nabwo nigaga dukorana ariko nanone akongera gasubiramo rya jambo buri gihe nahoraga mfite navuga se igitutu cyo kuvuga ngo ngomba gukora ariko nanone ngomba kwiga ibyo ndabimushimira ko yabintoje kindi kintu nazibagirwa nukubahiriza igihe hari gihe twabaga dufite gahunda abo twakuranye mapuji na bakarisa barabyibuka akaza kutubyusa saa 11 ari nk'iyo gahunda wenda tuyifite saa moya akambwira ati byiringi tubyuka se atuzi ko saa 2 zibura utunota kugira ngo buri gihe mpora numve ko ngomba gukora ibintu ku gihe nyuma yaranshyingiye nk'uko babivuze Imana imu mugore ndetse tubyara abana babiri b'abahungu bari inshuti ze umutoya we nawe yamwitaga ngo ni umwuzukuru bitanaga buzukuru yamuhembeye n'uturirimbo yakundaga abana banjye hari n'igihe yampamagaraga no mu burwayi bwe ati se urahari nze ngusure ndi ku kazi none se bashani barahari akaza akabafata arwaye akava nko kuri dialyse agahita aca mu rugo ajyanye abana banjye byo ndabimushimira kandi ndashima Imana kubw'ibyo ntago nigize mbimpfubyi nkuko nabibwiye twabanye ari umusore ariko nyuma arashaka noneho nanjye abana twiganaga nabonaga bakubwira ati papa byagenze gutya papa twarebye te nanjye muri icyo gihe mama Neri yaje umubyeyi wanjye nanjye numvishe mbayeho nk'umwana ufite papa na mama nanjye ngira iyo feeling yuka mama Neri akambaza uko meze nawe ndamushimira cyane kandi ndashima Imana ko nawe akiriho kandi turi kumwe mibanire n'abantu rero nayo nayivugaho akanya gatoya yabanye neza n'abantu sinabisubiramo benshi babigarutseho ngewe ndavuga ku inshuti zanjye yaba ari bano barumuna banjye n'abashiki banjye barabizi nizo inshuti zabo Nelson ashobora kujya nk'uko ajya Dubai agasanga inshuti yanjye nimwakiriye cyangwa se yajya agasanga papa Neri yabanye neza n'inshuti zanjye ku buryo n'ejo bundi baje kumusura ameze nabi ariko batashya bavuga ati ahubwo iyo babaga bari kumwe batashye batahaga aribo baseka mu minsi ya nyuma rero nihuse kuri Noheli yataramiye iwanjye arambwira ati uyu munsi n'abana na mama Neri uyu munsi turaza kubasura nanjye ngerageza gutumira n'abavandimwe ba madamu tuba turi kumwe icyo gihe twaraganiriye ariko noneho igitangaje ngira ngo hari nk'amakuru atashakaga kutubwira yarambwiye ati none se bintu bimeze bite turavugana hari mishinga namugezagaho angira inama ati nge rero numva byagenda gutya tuganira noneho mbona afite na morale ambwira nawe projeze
ariko nyuma buri munsi hari giye nasangagamo Miss Dikondi ku kazi nkonka muhamagara ntambira ibintu biri deep akambi amakuru bimeze gute ati nanye ndaho ndi hano na hari tunagiye gukoresha mu mugi umva nanje hari ibyiringiro ndashima Imana rero ntaci na ntizimbye mu magambo ko mu minsi ya nyuma nari nabaye ndi kumwe nawe kuwa kane nibwo yaragiye kujya mu kwenda mpamagara meze mute arambwira ati ngiye kuri dialyse nimvayo ndahita nzatujyane nongeye guhamagara mama niranyita barambwira ati bahise bamuha ibitaro mvuye ku kazi ncayo turavugana umunsi ukurikiyeho nabwo ngerageza kuvugana n'abaganga banyereka uko bimeze ariko numva hari ikizere kuko hari ikindi gihe byigize kuba gutyo aragaruka Imana iramugarura nyuma kuwa gatanu nabwo nagiye kumureba nge na Nikeze nitwe twari kumuraraho mpageze ngira ngo yaratangiye kutamera neza we yarazi ko mama Neri yaherekeje Neri kuko Neri yari afite urugendo arambwira ati byiringiti bitese nsaba ati niba uhageze rero bwira Nikeze arambura intebe twe wicari hari ati muwamunaniwe ndambwira ati ntago tunaniwe arangije arambwira ati mama Grisa yahageze mama Grisa arahari ibindi oncle yabivuzeho gusa ndashima Imana ko yagiye nk'umukiranutsi kandi cyo nabwira abavandimwe banje muhumure Imana yaramufashije akoresha igihe cye neza icyo gihe cye yakoresheje neza rero umusaruro wacu ni twebwe tuzagerageza gukora sura ye izahora muri twebwe kandi abuzukuru nabo bihangane babuze sekuru ariko bafite banyirakuru kandi Imana izakomeza kubana natwe turashimira n'ishuti turashimira abavandimwe Imana izakomeza turinde kandi nawe ahari azajya ahora yishimira imbuto yaremye muri twebwe mu buzima bwacu bwa buri munsi Imana ibahe umugisha mu gihe gasaho nakoze cyane mwebwe mwese turi kumwe twari kumwe tumaranye iminsi kandi tuzakomeza kubana muri impumeko y'iki gikorwa kibereye umuco wacu umuco wo gufatana mu mugongo umuco wo gutabarana bikaba bijyanye n'urukundo bw'uko turi n'abakirisitu muri abagaciro kanini tuzakomeza tubibashimire kandi wa mugani abajya bakora amasezerano bakarangiza bavuga ngo Imana izabidufashamo izabidufashemo tumaze iminsi rero tuganira kuri umwana wacu umuvandimwe inshuti umubyeyi Butera umuntu w'Imana umuntu wagiriwe ubuntu koko bugeretse ku bundi nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga kandi impano Imana yamuhaye akaba yarazibyaje umusaruro ugaragara mu mpande zose z'ubuzima ubwo muryango mugari turashimira Imana ko yaduhaye umwana nk'uyu nk'uko se yabivugaga rero mu bihe nk'ibi naraye mbibabwiye yambwiraga ngo igihe kiba kigeze ngo umuntu ajye gutanga raporo ayiha umuremyi raporo ngo y'ubutumwa rurema aba yaraguhaye atagaragara tutamubona n'amaso n'iki ngo akakubwira ngo
genda rero wowe ugaraga wowe ugaragara wowe ndemye ugaragara ugende ungaragaze mu bantu ndake ndumva rero turumva twese ko butera ya ubwo butumwa yarabukoze bwo kugaragaza imana mu bantu imana nk'urukundo imana nk'urumuri imana nk'umubyeyi wacu twese cyangwa nta ya iyo umuntu rero atanze raporo nziza byanze bikuru vuga ku munsi nk'uyu ngoyo ogoherekeza umuvandimwe tuvukana mu ndimwe amaraso amwe ariko imana iradushoboza utera ninge wamukurikiraga ndi murumu nawe ni mushiki wacu niwe dusigaranye mukuru muri famiye oyo nawe ni mushiki wacu niwe butera yakurikiraga oya kaba bucura niwe unkurikira oya kaba madamu wanjye tubanje kubashimira nk'umuryango uburyo mwagiye mubana natwe mukatuba hafi nano uyu munsi mukituri hafi imana utera rero nk'uko mubyumvise mu ncamake utera yabayeho arangwa no gukora icyo kintu cyamuranze kuko yiga muri primeri yigaga ariko abifatanya no gucuruza yajyaga kwiga yakwiga igitondo ikigoroba akarangura ubunyobwa akajya kubucuruza yakwiga ikigoroba mu gitondo akaba aribwo ajya kubucuruza imana iza kumuteza intambwe ava ku bunyobwa ajya ku magi urumva iyo yari poromosiyo nabwo akabigenza gutyo hanyuma jenoside yenda kuba imana yari yarakomeje kugenda imuteza intambwe kuko ibintu bye byagendaga nk'uko umuntu yakorera ama esikariye yavaga kuri etape imwe ajya ku yindi yava kuri etape ajya ku yindi ngo rero yari asigaye acuruza caguha nyabugogo hariya hamwe nanjye butera yari umusirimu na n'uyu munsi arinze atabaruka ari umusirimu kubera ko yanacuruzaga imyenda stile ya mbere niwe wayadukanaga ku gisozi hanyuma abantu bayimubonana bakamwegera akambwira dukeneye imyenda nk'iyo ngiyo twarimo tugimbuka twari abajene twitwaga abatsapu twagendanaga udukapu mu mugongo turimo uburoso bw'inkweto na siraje kugira ngo nitwandura twihanagure ibyo byose ni utera wabizanaga ari umuntu uhanga udushya tukambuka hariya kuri jenesi twamara kugera mu muhanda tukajya ku ruhande tugafata inkweto tugahanagura tukagenda abantu bari bazi ko ari abana babiri bagendana ariko babasirimu ibyo byose rero yarabikomeje kurinda jenoside yakorewe abatutsi 94 igera butera yagombaga gupfa kuko yarokotse mu gitero cyagoyemo abantu benshi babateye amagrenade yari arimo avamo arirukanka yarahunze ahungira ahantu mu rugo rw'umuntu umwe hanyuma biba ngombwa ko abaturage bose bava mu ngo bagahunga icyo gihe bariyeri yose basigaranaga abagabo cyakora bakabwira abagore n'abana n'abakobwa ngo batambuke barareba basanga butera nta hantu ari buce imana irabayobora butera bamwambika ijipo bamukenyeza igitenge bamukorera matora iragenda ikinga mu maso noneho bagera kuri bariyeri bakavuga ati abagore n'abana nimutambuke n'abakobwa butera akagenda muri abo ngabo ubwo nibwo buryo imana yashimye kugira ngo arokoke
yashoboraga gupfa icyo gihe ariko kubera ko icyagombaga kumwica kitari icyo ngicyo ni itariki itariyo naho yagombaga kuzagwa hataraho ngaho niyo mpamvu Imana yahamutambukije Imana yacu yabwe icyubahiro Butera yari umuntu ugira morale yahoranaga morale namwe murabizi kugeza ubwo twebwe abavukanye ibi natwe ubwacu twabaga twiyumva tunejejwe no gutaramana nawe ahantu Butera abagari mu magambo atanu yavugaga atatu yabagara yo gusetsa ku buryo umuntu wese yumvaga yifuza kwicarana nawe yajyaga ambwira ati petit frère rero ndashaka kukubwira ikintu aho guta morale uzata igihumbi ndamuhaye se kubera iki arambwira ati igihumbi ushobora kukiguza umuntu cyangwa umuntu akakiguhera ubuntu ariko morale nta hantu namwe ushobora kuyikura ntiwayikura mu mangazine ntiwayikura kuri busheri ntiwayikura kuri kenkayori ati morale ni ikintu gikomeye niyo mpamvu aho kujya uzate morale uzata amafaranga ibyo ngibyo haba mu masosiyete yabayemo barabizi ko Butera ahoranaga morale umubiri uramugora hari igihe wahagurukaga wibaza amagambo uri bumubwire wahagera akagutanga ahubwo kuguhumuriza ariwe bikagucanga hari igihe yarembaga yaremba ukamuhamagara ukamubwira se Butera bite ati sawa kabisa akaguhisha yuko arembye mwamu nari kumwe umubiri waramuryaga akagerageza kukwereka ko nta cyabaye nta kidasanzwe ariko nk'umuntu mukuru nyine ukabibona cyo dushima Imana turashimira Imana yuko aho atangiriye kurwara cyane buriya iyi Imana igufiteho umugambi mwiza iranagutegura amen Butera atangira kurwara uburwayi iyo bumaze igihe kirekire umuntu ahura n'amajwi menshi uhura n'amajwi akubwira agutegura aguhumuriza ari nayo makeya uhura nayo ugahura n'amajwi aguha morale akwizeza ibyiringiro bitariho niyo mpamvu iyo witeka atabanye nawe ushobora kubura ubugingo ndashimira iyera ko Butera atangiye kurwara cyane Imana yahagurukije umukozi w'Imana ari na hano namubonye araza avuga ibintu bivuga abantu bakeye araza amubwira ati Butera ndagukunda mfite n'ikintu natanga ku bwawe nagitanga ariko Imana yambwiye ngo nkubwire ngo uri umugeni kandi uzataha ntacyo wakora na kimwe cyazatuma udataha ndashimira Imana ko ari we wa mbere wahanuriye Butera hagiye Butera yagiye yakira mesaje nyinshi ariko inyinshi zari zamubwiraga ko Imana imukijije agarutse mu buzima busanzwe business zikomeje bijya bibaho ariko ndashima Imana ko yari yarabanje kumutegura igihe kimwe turi kwa muganga umuntu araza aramusengera anamuha message imuha morale yo gukomeza ubuzima madamu amaze kumuherekeza Butera arambwira ati rero petit frère nubwo ubona bimeze bitya nicaranye ibanga Imana amaze kumbwira ko nzataha uko byagenda kose iyo Imana itabikora mbere Butera ashobaga no kurimbuka kubera wenda amarangamutima yabahanuzi ariko ndashimira Imana ko ari umukozi w'umuhanga Imana iha umugisha umuntu wamuzaniye iyo message ntago biba byoroshye kujya gutambutsa iyo message ubundi mu buzima bwa kintu dukunda umuntu waduhanurira ibyiza abantu zireho bahanura ibintu bikakaye biba bigoye no kugira ngo azatambutse iyo message biba bigoye ariko Imana ishimwe ko Butera yarabizi yarwaranye courage rero arwarana morale biramufasha natwe biradufasha hanyuma ndashimira umuryango we ndashimira madamu n'abana muri ubwo burwayi Butera agenda aremba
mu 2023 hafi umwaka wenda kurangira Imana yaratubwiye ngo iturinza amarira mu mwaka w'2023 kwera ko Imana rero itavuga byose ngo ikubwire byose ntago twatekerezaga ko 2024 mu kwezi kwa mbere aribwo yataha ariko muri icyo gihe umudamu n'abana bategura anniversaire ya Butera bamukorera surprise dutumira imiryango dutumira n'abavandimwe batari benshi ariko nanone ntibari bake kuko twari abantu bageze nko kuri 80 Butera afashe ijambo atanga ubuhamya kuva akiri umwana yarafite intege nkeya yabivuze yicaye ashimira umudamu mu ruhame ashimira abana arabahanura ashimira abavandimwe arangije aravuga ati oneho gusaba imbabazi umuntu wese naba naragiranye ikibazo nawe naba narakomerekeje ambabarire n'Imana imbabarire akirangiza iryo jambo nk'umuntu mukuru umukristo mukuru nabonye ko Butera icyo yagombaga gusoza mu rugendo rwe agishoje turashimira Imana rero ko yabonye akanya ko kwibohorana na buri muntu nubwo abantu bose atabagezeho ariko iyo message yaratambutse hanyuma mu gutaha kwe hari kwa gatanu nimugoroba yagiye kwa muganga kwa kane mu gitondo kuko yari yaramaze rwose kugarura kwijaja no kugarura imbaraga kuko mu bigaragara yagiye kwa muganga kuri dialyse mu gitondo ariko ikigoroba hari umwana wo muri famiye yaravuga ati ndasindagira mugire muri mariage civil agezeyo araremba arara mu bitaro kwa kane no kwa gatanu ninjoro rero ngiyewe nahageze mu masaha ine n'igice saa 5 sanga Butera ararembye muri ako kanya ntago yarakibasha kubona umuntu ngo amumenye ariko iyo wamubwira gutinikana kanaje yarakuvugishaga mu ntege nkeya ariko akakuvugisha narageze rero ndamubwira nti ndi Boniface naje arambwira ati eh mbese waje ni naje ati sawa kabisa hashize akanya muri uwo mwanya yasabaga cyane amazi akavuga ati nyotiranyishe ariko icyo tumaye cyose agahita kigarura warabibonaga ko ari mu marembera hanyuma bigeze nko mu masaa 6 saa 6 saa 6 n'igice arambwira ati ariko Bonifa ati mwandirimbiye ya ndirimbo ivuga ngo mana nk'uko wafashaga basogokuruza nari kumwe na madamu we n'umwana we w'umukobwa nari kumwe na madamu wanjye n'undi mwana umwe w'umusore indirimbo turayitera tuyiteye Butera arayantona ibitero byose adategwa hanyuma tuyirangije abwira madamu turamukikiza turamusengera turimo tumusengera nari hafi ye azamura ukuboko akundambika hano mu bigaragara yaransezeraga turamusengera ndamubaza ese nta yindi ndirimbo igufasha ngo tuyikuririmbire aravuga ati yewe murakoze cyane Imana ibahe umugisha akunda kubwira abantu ngo Imana ibahe umugisha ati murakoze Imana ibahe umugisha ati birahagije kuva ko kanya yatangiye kurwana n'umutima hanyuma muri uko kurwana n'umutima aza kubwira madamu wanjye amubwira ngo ariko mama Geri ngo nturi umuntu mukuru ngo ubu hari icyo utabona ngo ubu ntabwo ubona ko ndimo gukina finali bivuga ngo nawe ubwe yari yamaze kubona ko hari ahandi hantu arimo kujya arangije ahamagara abana ahamagara umwana witwa Sasha ntabwo yari ari aho ngaho atari ko mubwire Sasha na Elliot ibintu byo kwandurura babyihorere baze dusenge nuko nayo magambo aheruka kuvuga
bigeze mu masaha 7 n'igice hafi saa 8 atangira kurwana n'umutima. Ndabibona ko atangiye kurwana n'umutima, mpamagara mushiki wanjye uyu mutoya, ndamubwira nti musaza wawe agiye kwitaba Imana udahari. Yahise aza mu iryo joro, akihagera bamaranye iminota 15 semba avamo umwuka. Ariko umugisha yarahageze aramuhamagara cyane akomeza amubwira amagambo menshi amuhumuriza. N'iki ngiye kumva numva semba aramwitabye. Ubwo rero turavuga tuti nubwo atumva, ariko reka dukomeze turirimba indirimbo z'amazamuka. Nubwo umuntu w'inyuma atari kumva, ariko umuntu w'imbere arumva. Twakomeje kuririmba indirimbo z'amazamuka tumwegereye, tugiye kubona tubona semba azamuye umwuka awumanura rimwe abaraciye. Imana imuhe iruhuko ridashira. Semba yakundaga Zaburi nk'uko abanimugoroba babivuze. Hari ijambo yakundaga riri muri Zaburi ya 37 ibice byaho 25 rivuga ngo nari umusore none ndashaje, ariko sinari nabona umukiranutsi aretswe cyangwa ngo urubyaro rwe rusabirize ibyo kurya. Turamya tudashidikanya ko abana ba Butera batazasabiriza ibyo kurya. Imana ihabwe icyubahiro. Hanyuma rero turangije tubashimira, tunabasaba kugira ngo n'ubundi muzakomeze mutube hafi. Turayongeye kubwira umuryango wa Butera, abana be Byiringiro, Elliot, Sasha, Nikez na Nelson na Mama Neri ngo mukomere. Ntago nta narimwe umukiranutsi w'Imana arekwa, kandi nta narimwe urubyaro rwe rujya rusabiriza. Imana ibaho umugisha. Nongera kubwira abavandimwe banjye nabo ngo dukomere, itorero mukomere, Imana idushoboze. Murakoze cyane. Arakoze, ndumva twa